Ngiye Nurabona Platini yakuyemo umupira kuri stage? Nurabona Rick Ross? Melody, Abanyarwanda bavuga ngo uhakana unozaga, kuramo umupira utwereke ko nta nkovu ufite, ko nta nkovu ufite. Ngaho garuka. Oya, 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 oya. Oya, Melody ntabwo uzaba mukinga. Yagiye nuko nguko naho twaherukaga mbere. Oya, Melody, abantu bari muri parikingi mu muduhagarikire tujye Ubu kwirukana umutumirwa, ubu koko kwirukana None se umutumirwa twahakanya gute ko batamubazi? Ariko nanone inda n'iromba nakosoye. Ngo ye ko bagusiramu yagira nawe bereka. Melody aragira ati ko Philip itasilamu wenda barakuramo. Amakuru avuga ko Peter asiramuye. None se Peter Zana Melody mikoro. ntazakuramo nawe urakuramo. Byerekana Dore ngiri hariya. Ko bagusiramuye. Oya, dore ngiri hariya. Yewe, ariko Amakuru aravuga ko Peter Iki Wari kiganiro ukoze amateka y'uko uretse Yaka wavuye mu kiganiro akiruka, wari ubaye uwa kabiri. Ariko nawe yaragarutse. Impamvu ufashe mikorofone. Urasiramuye? Yego. Ngaho dushonesha. Yari yarabitubwiye. Ariko njye ntabwo nabihakanye. Nterera agasimba sha. Njye ntabwo nabihakanye, njye sinabihakanye. Ikibazo wowe urabihakana, okay? Peter kuramo. Uretse. Peter kuramo, Peter kuramo, Peter kuramo, Reka mbere Peter ukuntu kuramo. tubikemura.